Reka nongere ngusuhuze nshuti muvandimwe ari nako nguha ikaze ku isoko y'ibyiza Lucky TV 1 nkuko bisanzwe. Uyu munsi turi ku itariki ya 22 z'ukwezi kwa gatanu umwaka 2024. Lucky TV 1 nkuko bisanzwe ni wa mwanya tubagezaho amakuru agiye atandukanye abarimo aracyaracyara hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye, aho mumaze kubimenyera ko twibanda ku myidagaduro, iyobokamana, politiki ndetse n'andi makuru aba agiye atandukanye. Lucky TV 1 tukayasesengura tukayakugezaho gatanu kuri gatanu. Kuri iyi tariki rero cyangwa se ku gicamunsi cya none, turaza kuba tugaruka ku makuru arimo aracicikana hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye, ariko turaza kuba tugaruka kuri aba banyamakuru batatu bakoze ikiganiro kidasanzwe cyangwa se ikiganiro gihabanye cyane n'amakuru arimo aravugwa mu binyamakuru bigiye bitandukanye cyangwa se n'amakuru arimo aravugwa mu gihugu cya Kenya yerekeranye n'umumama bivugwa ko yaba yihishe. Aya makuru rero yatangajwe n'aba bagabo ko ari batatu, uwitwa Byamungu Etienne, uwitwa Bonfisi Gapangwa, uwitwa Muvunyi. Abangaba akaba ari abagabo batatu b'abanyamakuru cyangwa se bakorera ibinyamakuru byabo bigiye bitandukanye. Aha navuga ko uwitwa Gapangwa akorera ikinyamakuru cyitwa BMC, ndetse uwitwa Byamungu Etienne akaba akorera ikinyamakuru cyitwa Mendi Mind TV, uwitwa MM cyangwa se uwitwa Muvunyi akaba akorera ikinyamakuru cya MM. Kugeza aka kanya rero abantu benshi cyangwa se abanyamuryango, abagize umuryango w'umwana watabarutse cyangwa se w'umwana witabye Imana, baranenga cyane ndetse baranasaba cyane aba bagabo bashyize iki kinyamakuru cyangwa se bashyize aya makuru ku mbuga nkoranyambaga zabo zigiye zitandukanye, aho bavuze amakuru ndetse batanafitiye gihamya. Umuryango w'aba bantu wababajwe cyane ndetse unasaba aba bagabo kuba bakura aya makuru bashize kuri YouTube y'ibinyoma yuzuye ibinyoma. Aya niyo makuru rero tugiye kuza tugarukaho tubabwire cyangwa se dusasengure video yakozwe n'aba bagabo batatu, tuvuge uburyo ki yakozwe ndetse tuvuge n'ibyo bakoze bidakwiriye cyangwa se ibyo bakoze bidasanzwe. Kugeza aka kanya bo bifatwa nk'aho ari amakuru batanga mu gihe ku rundi ruhande cyangwa se uruhande rw'umubyeyi cyangwa se uruhande rw'abapfushije umuntu bo bari mu kababaro cyane, ndetse aho umurambo kiri muri morgue, ndetse bo bakaba barimo barashimishwa no kuba bakorera amafaranga bakoresheje amakuru ya fosa cyangwa se amakuru ata ariyo. Iyi ni soko y'ibyiza Lucky TV 1 nkuko bisanzwe rero. Reka ngusabe wewe umuntu utarakora subscribe ndetse utarakora notification kuri Lucky TV 1, uyu ni wa mwanya wo gukora subscribe kugira ngo tujye dushisha amakuru bijye bikorohera guhita ubona amakuru yacu. Lucky TV 1 uradusanga kuri YouTube ni Lucky 1 TV 1, ndetse no kuri Facebook ni Lucky TV 1, aho hose tuhakisha amakuru yacu agi atandukanye ukayabona gatanu kuri gatanu. Uwo muntu utarakora subscribe rero nicyo gihe cyo gukora subscribe kugira ngo amakuru yacu ajye akugeraho gatanu kuri gatanu cyangwa se amakuru yacu ajye akugeraho mu buryo bukoroheye. Uyu munsi rero reka nze ngaruke rero ku makuru narimaze kubabwira, ndetse mbabwire n'uburyo ki aba bagabo batatu b'abanyamakuru bakoze igikorwa kigayitse cyane, ndetse ni igikorwa kirimo kiravugisha abantu benshi bagiye batandukanye, aho bavuga bati ibingibi ntabwo byari bikwiriye ko aya makuru cyangwa se ntabwo byari bikwiriye ko aya mashusho ndetse n'aya mafoto akwirakwizwa hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye, aho bavuga umugore waraye yitabye Imana ndetse akitaba Imana, bavuga ko uyu mugore yaba yiyahuye, aya makuru ko yaba ari n'ikinyoma. Nkuko rero mubizi cyangwa se nkuko abantu batuye muri Nairobi mu gace bita Kayole ndetse na gatwe bica gace Kanyako Kanyamavira, ku munsi w'ejo wo ku itariki 21 habyukiye amafoto atandukanye cyangwa se amafoto yagiye acicikana hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye, WhatsApp, YouTube ndetse WhatsApp, Facebook ndetse n'andi henshi yagiye atandukanye, amafoto yagiye acicikana hirya no hino y'umumama witabye Imana, yitaba Imana asize umwana w'amezi arindwi ndetse n'umugabo we. Icishe uyu mugore cyangwa se urupfu rw'uyu mugore rukaba ari urupfu rutunguranye cyane, kugeza aka kanya rutaramenyekana impamvu yateye uyu mugore kuba cyangwa se ikaba ataramenyekana impamvu yaba yihishe inyuma y'urupfu rw'uyu mugore. Gusa aka kanya rero amakuru dufite ni uko ikirego cyangwa se kesi ya
yamaze kugera mu nzego za polisi zishinzwe umutekano mu gihugu cya Kenya, aho barimo barakurikirana ngo bamenye neza amakuru nyanyayo cyangwa se amakuru yimbitse y'icyaba kihishe inyuma y'urupfu rw'uyu mwana w'umukobwa. Ariko njyewe amakuru nagarutseho cyane cyangwa se amakuru nashatse kubageza uyu munsi ni amakuru yerekeranye n'aba bagabo batatu bafite ibi binyamakuru bigera muri batatu nari maze kuvuga by'uburyo ki bamaze gushyira amakuru uburyo ki bakoze ubusesenguzi nemeza neza ko ari ubusesenguzi budafatika cyangwa se ari ubusesenguzi butari ubwanyabwo, ndetse bafata amakuru baranayemeza bayashyira ku mbuga nkoranyambaga zabo zigahita zitandukanye cyangwa se kuri YouTube channel zabo, aho bagiye basesengura amakuru y'urupfu rw'uyu mwana w'umukobwa ndetse barusesengura mu buryo mu by'ukuri bidakwiriye ko ibingibi bintu byashyirwa ku mbuga nkoranyambaga zigahita zitandukanye, ndetse bitari no mu muco wa kinyamurenge kubona aho abandi barimo bararira cyangwa se kubona aho abandi bari mu kiburogo bari mu gahinda barimo barababazwa n'urupfu rw'uwabasize, mu gihe abandi bo batababajwe n'urupfu rw'uwasizwe, ahubwo abandi bo bahisemo gufata amafoto bayashyira ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye, batangira kuyavugiraho amagambo cyangwa se batangira kuyavugiraho ubusesenguzi bwe butandukanye, aho abantu benshi bagiye bafata ko aba bantu bo mu by'ukuri batigeze bababazwa n'ibyabaye, batigeze baha agaciro umuryango wasizwe, ahubwo bo bahisemo gusa gufata aya mafoto ndetse n'amashusho kugira ngo bo babashe kuyashyira ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye, babashe kubona amafaranga ndetse n'abakwashe no kubona ama views. Nimukurikirana neza ikiganiro aba bagabo bakoze cyangwa se nimukurikirana video bakoze cyangwa se bashize ku YouTube yabo, aba bagabo baravuga ko uyu mugore yaba yiyishe ndetse akiyicisha icyuma, ndetse mu byaba byatumye uyu mugore yica ko bavuga ko ari ibibazo uyu mugore yari afite bimuremerere cyane bimurenze byamunaniye kwihangana bituma afata umwanzuro wo kwiyica. Aya ni amakuru rero ntarimo nivugira cyane cyangwa se nta makuru ndimo nivugira ubwanjye ndimo ndahimba, aya ni amakuru nakurikiranye neza ndategera ankora ubusesenguzi ntegera ubusesenguzi bw'aba banyamakuru bagera muri batatu, ubwo bavugaga uburyo ki uyu mugore yapfuye cyangwa se uburyo ki uyu mugore yitabye Imana. Bavuga ko uyu mugore yari afite ibibazo biremereye cyane cyangwa se yari afite ibibazo bimuremerereye, aho bivugwa ko ibibazo byamunaniye kwihangana bituma yikuramo ubuzima cyangwa se bituma yiyahura ndetse abiyahura akoresheje icyuma. Kugeza kakanya rero wa muri polisi cyangwa se mu nzego z'umutekano za Kenya ntago bari batangaza cyangwa se ntago bari bashyira hanze icyaba kihishe inyuma y'urupfu rw'uyu mugore, ndetse cyangwa se ngo bashyire ahagaragara icyaba cyateye urupfu rw'uyu mugore. Ariko bamwe mu banyamurenge cyangwa se bamwe mu banyamakuru b'abanyamurenge bamaze gushyira hanze cyangwa se bamaze gushyira resulta z'ibyateye uyu mugore kuba yapfa cyangwa se kuba yakwica nk'uko bo babivuga cyangwa se nk'uko babisobanura. Basobanuye ko uyu mugore yiyishe kandi akiyica akoresheje icyuma cyangwa se akoresheje imbugita nk'uko tuyita mu rurimi rw'ikinyamurenge. Uyu mugore rero ati akaba yiyishe kubera ibibazo byinshi cyane cyangwa se kubera ingorane yari afite mu rugo rwe. Kugeza kakanya rero iyi video cyangwa se aya mashusho yacishikanye hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye cyangwa se ibiganiro byakozwe n'aya mateleviziyo agera kuri atatu, na makuru yagiye agera hirya no hino ndetse aza no kugera mu muryango w'abapfushije umuntu cyangwa se mu muryango w'abanyakwigendera, aho umurambo mu by'ukuri kugeza n'akakanya umurambo ukibarizwa muri morgue, abantu benshi batangiye kuvugiraho amagambo agiye atandukanye ndetse n'amagambo atariyo ndetse n'amagambo atari ayukuri, amagambo gusa yo kuba ya abantu bafata imyumvire yabo cyangwa se bafata uko bumva ibintu gusa bakaba bahita bayimanika babishyira hariya. Kugeza kakanya rero amakuru dufite cyangwa se amakuru twahawe na bamwe mu bantu twizeye cyane bo mu muryango w'uyu mugore cyangwa se mu muryango uyu mugore yabarizwagamo, na makuru avuga uburyo ki aba bagabo barimo barasabwa cyangwa se barimo baringingwa kugira ngo babashe gukura iyi video cyangwa se babashe gukura aya makuru y'ibinyoma bashize ku mashene yabo cyangwa se bashize ku mateleviziyo yabo bayakureho, ariko byananiranye neza neza basembye ko batagomba kuya
bayakuramo bati aya ni amakuru tugomba gutanga cyangwa se uko babivugaho cyangwa se uko bo babyumvikanisha bumvikanisha ko ari ukumenyekanisha amakuru mu gihe ku rundi ruhande mu by'ukuri mu muco wa Kinyamurenge abantu bakagombye gutabarana ndetse bakagombye kwegerana bakajya hamwe ndetse bakabasha no kwegera umuryango wasizwe bakabahumuriza ndetse bakaba bakaba ba hafi ariko bo bahitamo kuba bashyira amakuru atariyo ndetse amakuru ari fose cyangwa se amakuru atarayo kuri amakuru atizewe ashyirwa ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye kugira ngo mu by'ukuri babashe nkuko byagiye bitangazwa cyangwa se nkuko byagiye bitangwa mu makomentari atandukanye abenshi bagiye bavuga ko aba bagabo nta kindi ibo bareba cyangwa se ntago bababajwe n'urupfu rw'uwasizwe cyangwa se ntago bababajwe n'urupfu rw'uwagiye ndetse nta nubwo bababajwe n'uruhinja rusizwe ndetse n'umugabo wasizwe ahubwo bo bashimishwa ndetse cyangwa se bashishikajwe no kuba bashyira amakuru cyangwa se no kuba bashyira amafoto hanze bakayapibliya bakabasha kwinjiza amafaranga bakoresheje imbuga nkoranyambaga za YouTube zabo ndetse n'ibindi bikorwa byabo bigiye bitandukanye aya makuru rero cyangwa se aba bagabo ko ari batatu n'abagabo navuga ko ari abagabo mu by'ukuri bakoze igikorwa kigayitse ndetse igikorwa kitari cyo igikorwa kitari cyiza ndetse n'igikorwa navuga ko ari igikorwa cyo kwikunda cyane ku buryo bumva ko batagomba kubabarana n'ababaranye aho anabababaye ahubwo bo bagomba gufatirana cyangwa se bagomba gufatiranya opportunity cyangwa se bagomba gufatiranya insanganya iriho bakayibyazamo umusaruro cyangwa se bakayibyazamo amafaranga iyi ni soko y'ibyiza ngayo nguko rero nkuko narimbi babwiye aya makuru rero yatambukijwe ku mbuga nkoranyambaga zigeze zitandukanye cyangwa se ku mashene y'aba bagabo bagara kuri abatatu barimo barasabwa kuba basiba izi video ndetse bakareka no gukomeza gutanga amakuru y'ibinyoma kugeza aka kanya rero nta ripoti ya polisi iratangazwa ko uyu mugore yaba yishe yikoresheje icuma nta na ripoti yari yavuga ko uyu mugore yaba yiyishe kubera ibibazo byari byamurenze ahubwo aya ni amagambo n'amakuru y'abantu bishakira gusa guhahira bishakira amafaranga bakoresheje abandi cyangwa se bakoresheje amazina y'abantu.